Bugesera. Twebwe natwe twarakubiswe, dushaka kwamburwa ibikoresho by'akazi harimo amakamera na za mashine, tubirwanaho. Urumva, mudugudu n'umutekano bari bahari. Bari bahari. N'ikintu cyanangaje ni uko hari n'abaturage muri rusange, ariko batubwira yuko n'ubundi ayo mabandi ashobora kuba yaratugiriye nabi, ko n'ubundi ari ibisanzwe hariya, yaba ari mutekano, yaba ari mudugudu, yaba ari abakora bizinesi z'utubari hariya, bose bashobora kuba babazi. Ni ikimenyimenyi rega, abashinzwe umutekano bari bahari, hari umudugudu, hari umutekano, bose bareba, ntacyo bakoze. Urumva, ikintu kigaragara hano mu karere ka Bugesera, cyane cyane umurenge wa Mwogo, uburaya bukabije, ubusinzi bukabije, urugomo n'ubwicanyi, kuko kugira ngo abantu badutege Rwa n'ibiyobyabwenge. Harimo za kanyanga, ariko ngo zo bagiye bazicogora cyane. Harimo kanyanga n'urumogi n'izindi nzoga ngo zitemewe, sinzi izo arizo. Cyane cyane kuko usanga nabo bakora urwo rugomo arizo baba banyweye. Abo bantu bashobora kuba bagirira nabi abantu, hari akabari babarizwamo. Ako kabari niko dushaka kumentioninga Urakoze cyane. kugira ngo nunahagera uzitwararike, uzagende neza. Wirinde ako kabari. Wirinde ako kabari, kuko ushobora kuhahura n'ibibazo bikomeye. Navuga yuko ushobora kugirirwa nabi, kubera ko yaba bosi wako, twagerageze kugana inzego z'ibanze. Kandi yatubonye ko twari N'abo bantu yari abazi, ko harimo n'umukorera umwe. Urakoze cyane. N'umukorera umwe, ngo iyo bamaze gufunga nawe ajya muri ibyo bikorwa Ndetse by'urugomo. n'abariya bashaka kutwara ku ibikoresho, harimo babiri bamukorera, ndetse kandi hari umuturage umwe tutari izina wavuze ko uriya bosi w'akabari ariwo ubatuma ibikoresho ngo bambure abantu. Si twe ba mbere gusa bibayeho. Ngo bambara n'abantu amagare bakayamushyira. Ibyo nabyo babimenye. Bankubita inyundo Bw'amahirwe. inyundo hano ku jisho. Uzi ku jisho rimeze, ngira ngo urabizi, ndaza kubibereka. Urabibereka. Reba hano ibisebe ufite, aho Barandiye. baramuriye nka rongotani. Urumva? Barandiye. Bafite impiri, bafite amanyundo, ubwo ni ubwicanyi bukabije. Wikibagirwa na toronovisi ko Ya tonovisi, yego. Urumva, kuko natwe twakubise bare barindwi, dukubitamo umwe, tugiye kumumugaza natwe. Twatumwishe. Twatumwishe natwe, nubwo badukubise inyundo Natwe twasigaranye. Mukamukubita impiri, natwe umwe twaramusigaye turamuvunagura. Niba ushinzwe umutekano ashobora kuba ari kubarizwa mu kabari kabari. mu Yasinze. masaha ya saa 7 yasinze, hakabarizwamo Mudugudu. umudugudu nawe ari kubarizwa mu kabari yasinze, Executive hakabarizwamo gitifu w'akagari nawe ari kubarizwa mu kabari yasinze, hakaza umukuru w'isibo. Abo bose barasangira. Bose. Bakoze agakundi. Kandi aya makuru turi kubaha, ntimujye ngo turi kuyabaha gutyo gusa cyangwa mwumve ko ari ibintu Nabo biri aho. n'inzego zo hejuru N'inzego zibarenze nazo ubwazo zikora zibigenzure. iperereza, zibigenzure. Zibigenzure, kuko n'uyu munsi duhagurutse aha ngaha bakaduhamagara, twajya kubyemeza, kuko uwo munsi duhohoterwa twahamagaye ushinzwe umutekano, dusanga n'ubundi ako kabari twe tuvuyemo twasanzemo abo niko bana arimo. baduteze, niko yari arimo. We na mudugudu We na mudugudu basanga Ikintu gitangaje rero ni uko umwe yagarutse nyuma afite nawe impiri, hari igiti Bari kumwe nawe. hari mudugudu na mutekano, ukubona n'icyo bibabwiye. Ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ibintu rwose, ibintu bya leta ntabwo tujya tubyinjiramo, bafite uko bakora Ariko ntabwo ukwabo. Ariko nanone ntabwo twabona ahantu umutekano uri gupfa ngo tubivuge, Duceceke. kubera ko niba twararokotse ejo bundi, ntabwo tuzi ko mugenzi wacu azarokoka. Yego, meya w'akarere ka Bugesera, wagiye mu baturage ukamenya N'abashinzwe ibibazo birimo, umutekano. ugafata abapolisi bawe. Urumva, abapolisi buriya meya Ko bafite igihugu gifite abapolisi. Uyoboye akarere aba ayoboye ibintu byinshi. Barashobora kuvuga bati: "Polisi, muze mujye hano, mujye mugenda Aha, ibaza ahantu hataba irondo. Hataba muri iki gihugu kweri, ahantu hataba irondo. Twaratabaje. None abaturage baba bareba bakakwiga, ugasanga nk'abareba filime. Umuturage yakora iki ku muntu ufite icyuma, umuntu ufite inyundo? Ariko nibo banatabara abantu bagikoresha inyundo n'imihoro n'impiri. Koko Bugesera, Mwogo ni agace gakwiye kurimbuka, kameze nka Sodoma na Gomora. Kameze nka Sodoma na Gomora. Yes, twongeye kubasuhuza mwe mukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye impande z'igihugu zigiye zitandukanye, iburengerazuba, iburasira bwaryo, amajyepfo, amajyaruguru. Twongeye kubashimira kandi mukomeze kuba mumeze neza. Impamvu twicaye aha ngaha, njye nicanye na Cyubahiro, njye ndi mubi nanone murabizi, ariko impamvu twicaye aha ngaha, turababaye, ntabwo twishimye cyane cyane. Cyubahiro abamuzi cyane ntabwo yagaragaraga yambaye fime. cyangwa amadarubindi. Ni ubishaka bivuga uko abishaka. So rero twahuye n'ikibazo gikomeye cyane cyatumye twicara. Murabizi ko nakoraga ndi umwe, ariko uyu munsi ndi kumwe na Cyubahiro. Cyubahiro ni wowe uri buvuge ikibazo twahuye nacyo, kubera ko ahanini naje ari we ngisangamo, nanjye nyisangamo. Ariko turashima Imana kuko uyu munsi mushobora kuba muri kuvuga ibindi. Mubaraka na Cyubahiro bashobora kuba bari ahandi hatari hano ku mwami wacu. Bari batwishe. Muherutse kumva inkuru yabereye mu Bugesera y'umugore witabye Imana n'uruhinja, yishwe n'umugabo, umugabo abatemye. Inkuru itari nziza, itanashimishije. Iyo niyo yatumye tugana mu Bugesera, ariyo tugiye gukora. Ariko natwe duhuraho n'ikibazo gikomeye cyane, ariko twaravuze ati ntabwo twabyihererana, reka namwe tubibagezeho, tubabwire yuko nimba muri hariya mu karere ka Bugesera, si akarere buriya, akarere ka Bugesera, ko mugomba kujya mwirinda, kubera ko ibikorwa biri kuhagaragara bijyanye n'urugomo cyangwa bijyanye n'ibikorwa bitari byiza by'ihohotera, bitari byiza, ko mugomba kuba uhari, yaba uhatuye cyangwa uhagendereye, agomba kuba afite umutekano uhagije kandi akagenda atajya mu bintu byinshi, kubera ko hari abanyarugomo bakabije. Nicyo rero cyatwicaje ahangaha kugira ngo tubivugeho, tubabwire uburyo byagenze. Hari ababonye Cyubahiro ari gupostinga avuga yuko atamerewe neza, postinga yuko bamwiciye mu Bugesera, abantu bakagenda bamubaza se, bakomeje kugenda bamwandikira bamubaza: ese byagenze bite? Ese byari bimeze bite? Ese ko Cyubahiro none yapostinze n'amagambo atari asanzwe? Nuko byagenze. Reka Cyubahiro atangire ababwira ibijyanye n'iyi nkuru, uburyo byatugendekeye, kuko muragenda muyumva kandi namwe ntabwo irubashimishe, ariko ndabizi neza yuko hari isomo mwakuramo, yaba abatuye mu Bugesera, ko mu Bugesera tuhafite abakunzi benshi murabizi, yaba no mu gihugu muri rusange, kandi mu Bugesera kuganwa n'abantu benshi. Rero niyo mpamvu twicaye ahangaha kugira ngo tubibabwire, uhajya wese arye ari menge. Ndabeshya, Cyubahiro? We, ntabwo ubeshya, nibyo. Urakoze cyane, Mubaraka. Reka nanjye mbasuhuze kandi nshimira n'Imana ko ese kupa arakupa yabipaga. Tunashimira Imana ko aka kanya turi amahoro, tumeze neza, turi ku miti. Mubaraka afite n'ibisebe byinshi cyane. Baramurunge ku matako, turaza kubyerekana, dushyire akavido bari kugenda bakareba ku itako barigize. Nanjye we sinjya nambara fumé cyangwa se lunettes cyangwa se amadarubindi, ariko kugeza ku munsi wa none nambaye fumé. Kubera iki? Ijisho bankubise inyundo, bankubise inyundo mu jisho. Mubaraka wari uhari. N'agasuka. Mubaraka we bakubise isuka, bakubise ku ivi, ntibabizi. Wowe wadukubise isuka ndetse no dukubise inyundo. Ibyo byose ibyo tugiye kuvugaho aha kanya. Twagiye kuri inkuru nk'ibisanzwe, aho baduhamagaye habaye ikibazo cyangwa se hari inkuru idasanzwe tukayikora, niko byagenze. Hari n'abandi banyamakuru bagiye batandukanye bakorera inaha i Kigali. Ni mu Bugesera, mu karere ka Bugesera, umurenge wa Mwogo, akagari ko sinkazi neza, aho bita mu Rugunga, niho iryo hohoterwa twahuye naryo ryabereye. Ni ukuvuga ngo mu Bugesera twari turi kumwe n'abaturage bavuga ko, reka tujye ducishamo akavido murakabona, bavuga ko nta buyobozi bafite, ari umudugudu, ari gitifu, ari nde, ari umutwarasibo, ari iki, nta butabera buhaba. Ubuyobozi bw'ibanze. Ubuyobozi, inzego z'ibanze nta, yego, kugeza kuri gitifu w'akagari. Ubwo ndagira ngo n'umurenge wa Mwogo ubyumve, cyangwa se n'akarere ka Bugesera kabyumve. Meya w'akarere ka Bugesera nawe akwiye gukurikirana iki kibazo, kuko niho hagaragara ubwicanyi bwinshi mu gihugu. Rero twarahagiye bishe umwana n'umugore, urumva? Tukihava. Tukihava ku mugoroba, umugore akubita umuhini umugabo nawe aramuhitana. Kabukuba ni hafi yaho. Yego, kugeza amagingo aya n'ikindi kibazo. Bukeye bwaho umwana yica se amukuyemo amaso. N'uyu munsi, n'uyu munsi. Ese umwana yica se amukuyemo amaso. Polisi imubajije ngo bitewe n'icyo, aravuga ngo icyambabaje ahubwo nuko na mama yancitse, ngo nawe ngo mwice. Urumva Bugesera twebwe natwe twarakubiswe, dushaka kwamburwa ibikoresho by'akazi harimo amakamera na za mashine, tubirwanaho. Urumva mudugudu n'umutekano bari bahari. Bari bahari. N'ikintu cyanangaje ni uko hari n'abaturage muri rusange, ariko batubwira yuko n'ubundi ayo mabandi ashobora kuba yaratugiriye nabi. Ko n'ubundi ari ibisanzwe hariya, yaba ari mutekano, yaba ari mudugudu, yaba ari abakora bizinesi z'utubari hariya, bose bashobora kuba babazi. Ni ikimenyimenyi rega, abashinzwe umutekano bari bahari, hari umudugudu, hari umutekano, bose bareba ntacyo bakoze, urumva? Tubajije abaturage bati: "Se twitabaje izindi nzego wenda zaha mu kagari n'iki, wenda n'ababakuriye?" Ngo nabyo ntacyo bivuze. Kandi ko dushingiye ku bimaze iminsi bihakorerwa n'ibihakorerwa n'urugomo ruhaba, dusanga nta butabera buhaba. Twahamagaye n'inzego za polisi, kubera ko hari mu ijoro mu ma saa 7, ntibadufata. Ariko twitabaje nabwo RIB. RIB itubwira ko igiye kujya muri icyo kibazo, ubu ngubu bakirimo, ariko ntabwo turi bukivugaho byinshi cyane. Ariko impamvu twicaye ahangaha turi kubisobanura ni uko n'ubundi urwo rugomo n'ubundi rugikomeje, yaba njyewe cyangwa wowe udukunda cyangwa wowe utureba, ni uko ejo n'ejo bundi uri mu karere ka Bugesera, ni uko ushobora kugirirwa nabi. Yego, ikintu kigaragara hano mu karere ka Bugesera, cyane cyane umurenge wa Mwogo, uburaya bukabije, ubusinzi bukabije, urugomo n'ubwicanyi, kuko kugira ngo abantu badutege N'ibiyobyabwenge. Harimo za kanyanga, ariko ngo zo bagiye bazicogora cyane. Harimo kanyanga n'urumogi n'izindi nzoga ngo zitemewe, sinzi izo arizo. Cyane cyane kuko usanga nabo bakora urwo rugomo arizo baba banyweye. Turushaho no kumenyeshaninga polisi na RIB akarere ka Bugesera ngo yite kuri icyo kibazo. Nkavuga n'amakuru nshobora kuba naragiye mfata, ari bo babivuga cyangwa bivugwa yuko abo bantu bashobora kuba bagirira nabi abantu. Hari akabari babarizwamo. Ako kabari niko dushaka kumentioninga Urakoze cyane. kugira ngo nunahagera uzitwararike, uzagende neza. Wirinde ako kabari. Wirinde ako kabari, kuko ushobora kuhahura n'ibibazo bikomeye. Navuga yuko ushobora kugirirwa nabi, kubera ko yaba bosi wako, twagerageze kugana inzego z'ibanze ku murenge, tugiye kubamenyesha, dusanga harya umuyobozi ntiyari yahagera, birangira n'ubundi dufashe isafari tugaruka i Kigali tutabibabwiye. Ariko uyu munsi ndagira ngo mbibabwirire ahangaha, ako kabari bakita harya. Ikibazo gato, naguciye mu ijambo, ikintu gitangaje cyane ni uko aho ngaho twari twagiye kunywa amazi, kuko twari turi kumwe n'abantu benshi cyane, hashyushye, tujya gufatayo fanta ngo tunywe. Tumaze kuyinywa nta kibazo twahagiriye, bisanzwe. Hanyuma tuguma dufata amakuru ye agiye atandukanye. Hanyuma igitangaje, dusubiyeho kuri ako kabari ku mugoroba, na nyirakabari ahari, nyir'ubwite, apana abakozi, sinamanaje, ni bosi wako. Yari ahari. Ibyo byose byabaye yarabirebaga. Yari ahari. Kandi yatubonye ko twari N'abo bantu yari abazi, ko harimo n'umukorera umwe. Urakoze cyane. N'umukorera umwe, ngo iyo bamaze gufunga nawe ajya muri ibyo bikorwa Ndetse by'urugomo. N'abariya bashaka kutwara ku bikoresho, harimo babiri bamukorera, ndetse kandi hari umuturage umwe tutari buvuge izina wavuze ko uriya bosi w'akabari ariwo ubatuma ibikoresho ngo bambure abantu. Si twe ba mbere gusa bibayeho. Ngo bambara n'abantu amagare bakayamushyira, ibyo nabyo babimenye. Urumva, ako kabari kabamo ayo mabandi, mukirinda. Abantu bajya mu Bugesera, yaba abakora itangazamakuru cyangwa bakora indi mirimo cyangwa N'inzego zishinzwe umutekano nazo zibe zagenzura, kuko icyo gikorwa ntabwo ari igikorwa Igikorwa kibi cyiza. Cyatubabaje. Ni igikorwa kibi kibera mu gihugu, kandi mu gihugu cyacu gifite umutekano. Niyo mpamvu twicaye aha ngaha turi kubivuga. Njye sinsanzwe nkora ibiganiro gutya, Mubaraka niwe usanzwe ubikora, ariko nje hano kugira ngo mbivuge kuko twakorewe ihohoterwa, kugira ngo badutege, batwake ibikoresho, wenda usibye ko batabitwaye, bankubita inyundo Bw'amahirwe. Inyundo hano ku jisho. Uzi ku jisho rimeze? Ngira ngo urabizi, ndaza kubibereka. Urabibera. Reba hano ibisebe ufite, aho Barandiye. baramuriye nka rongotani. Urumva? Barandiye. Bafite impiri, bafite amanyundo, ubwo ni ubwicanyi bukabije. Wikibagirwa na tournevis ko Ya tournevis, yego. Urumva siko natwe twakubise bare barindwi, dukubitamo umwe tugiye kumumugaza natwe. Twari tumwishe. Twari tumwishe natwe, nubwo badukubise inyundo Natwe twasigaranye. Mukamukubita impiri, natwe umwe twaramusigaye turamuvunagura. Ntabwo azabyongera. Ntabwo azabyongera rwose. Bagenzi be baramusize, ariko twaramukosoye. Gusa ntabwo byarangira aha ngaha. Ntabwo byarangira aha ngaha, kubera ko inzego zibishinzwe Hari inzego ziracyabirimo, zibirimo ziri zindi mwe kubikurikirana mutazi. yuko ntabwo wahohotera umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi Niba ngo bikugwe amahoro. tuburiye ubutabera hariya i Mwogo, ntabwo tubuze ko tuburiye mu gihugu. Yego. Baracyari kubakurikirana. Yego, kandi nzi ko mu gihe gito kitarambiranye ibisubizo biza kuboneka by'ibyifuzo byacu. Biraza kujya ku murongo. Kandi ikindi nababwira yuko hariya mu Bugesera mwisubireho. Mwisubireho. Nta kwisubiraho mu baraka, kuko abaturage bacu batubwiye niba bitaratubaho hakiri ku manywa ngo nta buyobozi bafite. Nta buyobozi bafite. Mu mudugudu na gitifu ngo ikibazo ngo ejo baraburwaye, bati nta buyobozi dufite, nta butabera dufite muri uyu mudugudu n'aka kagari. Ariko se namwe mumbwire ikintu kimwe, Cyubahiro, niba saa 7, niba ayo makuru koko ariyo, kandi ndi kugenda nyagenzura neza, niba ushinzwe umutekano ashobora kuba ari kubarizwa mu kabari kabari. mu Yasinze. masaha ya saa 7 yasinze, hakabarizwamo Mudugudu. Umudugudu nawe ari kubarizwa mu kabari yasinze, Executive hakabarizwamo gitifu w'akagari nawe ari kubarizwa mu kabari yasinze, hakaza umukuru w'isibo, abo bose barasangira, Bose. Bakoze agakundi. Kandi aya makuru turi kubaha, ntimujye ngo turi kuyabaha gutyo gusa cyangwa mwumve ko ari ibintu Nabo biri aho. n'inzego zo hejuru N'inzego zibarenze nazo ubwazo zikorera zibigenzure. iperereza, zibigenzure. Zibigenzure, kuko n'uyu munsi duhagurutse aha ngaha bakaduhamagara twajya kubyemeza, kuko uwo munsi duhohoterwa twahamagaye ushinzwe umutekano, dusanga n'ubundi ako kabari twe tuvuyemo twasanzemo abo niko bana arimo. baduteze, niko yari arimo. We na mudugudu We na mudugudu. Abantu basa nk'abakuzemo. Batugezeho ibyo sorry gato, batugezeho ibyo bisambo bimaze kuva aho ngaho kandi tubahamagaye. Ibaze guhamagara ushinzwe umutekano ugasanga Ikintu gitangaje rero ni uko umwe yagarutse nyuma afite nawe impiri, hari igiti Bari kumwe nawe. Hari mudugudu na mutekano, ukubona n'icyo bibabwiye. Ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ibintu rwose, ibintu bya leta ntabwo tujya tubyinjiramo, bafite uko bakora Ariko ntabwo ukwabo. Ariko nanone ntabwo twabona ahantu umutekano uri gupfa ngo tubivuge, duceceke. kubera ko niba twararokotse ejo bundi, ntabwo tuzi ko mugenzi wacu azarokoka. Yego, cyangwa nijoro dusubirayo n'iki? N'ejo bundi tuzasubiraho Ariko kongera ikibazo gushaka igitangaje, amakuru. ahantu hapfuyemo umuntu, abantu habaye ubwicanyi mu cyumweru, mu minsi 3 ikurikiranye, buri munsi bica abantu, bica Hapfa umuntu, abantu, hapfa umuntu. Hari n'undi ngo watemye ngo umugore harya kugenda bite, abandi batubwiye nawe mu minsi ishize. Ngo yatemye umugore, ngo aramuhusha. Amuhusha. Ngo aramuhusha, ngo agira umujinya, ngo kuba ko amucitse, ngo ajya gutema itungo yari afite mu rugo, ngo atema ingurube. Atema ingurube yigira uburere. Neza neza kuryo barebye, ngo nubwo bayitekamo inyama babona ntabwo byashoboka. Yari yivanze n'itaka. Ibaze uwo mujinya w'ubwicanyi bumeze gutyo. Ngaho ibaze none yamufata. Yewe, yamufata nyine. Ni ikibazo Ariko gikomeye. hari umukecuru twaganiriye, ngira ngo narashyiramo akavidewo bakarebe, avuga ko Nicyo kiganiro cyarasohotse, bajye kukireba ku Kirahari. Ntashya TV. Turagasubiza wenda agace gatoya. Avuga ko hari umugabo witwa Mandinga, yego murakoze cyane, witwa Mandinga watemaguye umusaza mu mugongo no mu mutwe, ndetse akamukubita akamutema n'amaguru, agahita ataha. Ntabwo yamazemo kabiri. Bamujyana mu nzego zishinzwe umutekano, ejo arongera aragaruka. Agaruka. Niyo mpamvu bafite impungenge z'uko n'abariya bica abantu bagenda ngo bagahita bagaruka. Urumva tunagerayo tubanze tubibabwire. Habaye ikibazo cy'uko abaturage, uwari wakoze ayo marorerwa, bashatse yuko bamwerekana, bamushyira mu ruhame, bamwerekana. Ariko wenda inzego zishinzwe umutekano ntabwo ndi kuzirwanya, zifite uko zikora akazi kazo. N'impamvu zabikoze. N'impamvu zabikoze, hari ibyo zarengeraga, kubera ko buriya abantu baturindira umutekano baba babizi cyane. Bamujyana bwihishwa, abaturage barababaza, biravuga ati bavugaga yuko mu makuru yose twari dufite ko bari kumushyira imbere y'abaturage Ngo bakamubona umuntu wakoze ngo ntibari bamuzi. Ntabwo bari Kuko ngo bamuzi. Icyatumye ngo bashaka no kureba kumenya ngo nagaruka atazanabica, kuko ngo baragenda bakagaruka. Ngo baragenda bakagaruka, ariko biriya byo ntabwo nabyizera yuko waba wakoze amano nk'ariya Buriya we ngo ntabwo ugaruke. Biragoye cyane, ariko hari abo baduhayeho urugero benshi kandi bavuze ko yagiye akagaruka, witwa ngo Mandinga, ngo yatemye uyu musaza rwose bamugira nabi cyane, akaranagaruka nawe. Ariko abantu ntabwo bibuka wenda ibihe, nubwo wenda nari ndiho, ariko amateka akenshi turayasoma cyangwa tugenda tubibona. Biriya bintu kubera iki bigihari mu bice bimwe na bimwe by'u Rwanda? Mu bi rero ikintu usanga hakiri ahantu cy'ubwicanyi bwisa nka jenoside, na biriya bikorwa Bugesera nabyo ubwabyo ni jenoside nayo twakorerwa, nubwo bisa nkabyo, urumva. Ufashe uruhinja uruciye urarutemye, umutwe. Umuciye umutwe. Rw'amezi 3. Amezi Umwana 3. utayisobanukiwe, utaniyizi, urumva? Ufashe Urumva? ukwezi kumwe. Umwana ukwezi kumwe uramufasha uramwica. Umuziranenge. Nubwo aba atarimenyerega, ntabwo abazi ko ariho mana. Umuciye Nta umutwe. bwonko ufite. Wishe nyina. Ufashe nyina umuca Umuciye umutwe. Eh? Mu Bugesera. Mu Bugesera. Koko mu Bugesera koko. Umwana yishe se ngo amukuyemo amaso, ngo ashaka ko no kwica nyina ngo aramubura, ngo iki cyamuteye agahinda. Ni ikibazo gikomeye. Yego. Kibaye, nkubwire, mu Bugesera singiye kukubeshya, ikibazo twahuriye nacyo. Twe twenyine n'undi muntu wese agenda abivuga, avuga ati mu Bugesera nta mutekano Rwose. uhari. Ariko nanone Hari umugabo twaganiriye kare mu gitondo ntaraza kureba hano, arambwira ati mu Bugesera nagiyeyo, mfiteyo n'ikibanza, ntabwo ndamuvuga izina, ariko ati nahabonye ikintu cyitwa inzoga zitamenyerewe, mbi cyane, abantu birirwa biyahuza. Usanga iyo bamaze kuzinywa zibagira mu bwonko, zikabategeka gukora ibintu bidasanzwe. Ariko hari n'umukecuru wabitubwiye. Urabyibuka, ari umukecuru wabitubwiye. Atubwira. Atubwira yuko hariya rwose abagabo baho iyo bamaze no gusinda bakora amarorerwa akomeye cyane. Umukecuru n'umwe watubwiye ngo n'abasinda bagatwara abagabo b'abandi. Umukecuru watubwiye ngo abasinda tugatwara abagabo b'abandi. Ariya rero batubwiraga ibya wa mugabo watemaga umuntu nawe agatataha. Urumva ko nta cyiza kiba mu Bugesera. Nta cyiza cyaho. Kandi aho ni ahantu. Kandi impamvu twicara hano turi kuvuga mu karere ka Bugesera, turi kubanenga kubera ko hari kugaragara ibi bikorwa rwose ubwicanyi bubi. Bidahesheje isura y'igihugu icyubahiro. Meya w'akarere ka Bugesera, wagiye mu baturage ukamenya N'abashinzwe ibibazo birimo, umutekano. ugafata abapolisi bawe. Urumva abapolisi buriya meya Ko bafite igihugu meya gifite abapolisi. Uyoboye akarere aba ayoboye ibintu byinshi. Barashobora kuvuga ati polisi muze mujye hano, mujye mugenda Aha ibaza ahantu hataba irondo. Hataba muri iki gihugu kweri, ahantu hataba irondo. Twaratabaje. Niho n'abaturage baba barebuka kwiga, ugasanga bameze nk'abareba filime. Umuturage yakora iki ku muntu ufite icyuma, umuntu ufite inyundo? Ariko niba banatabara abantu bagikoresha inyundo n'imihoro n'impiri koko. Oya, njyewe mbivuze nica ahangaha, mfite gihamya, aho byabereye ibyo bintu harahari. Njye ndasoma mfite uburinzi pe. Ibyakozwe birazwi, twarabipostinze inshuro nyinshi tubabwira yuko batwiciye mu Bugesera. Namentioninze polisi na RIB, ntabwo bigeze badutabara icyo gihe, ariko dushimira inzego zibirimo aka kanya. Turazishimira, ariko Cyubahiro, hano twahuriye n'ikibazo gikomeye cyane kubera ko Njyewe nagize agahinda, ngira amarangamutima adasanzwe menshi atuma mvuga n'ibyo ntakwiye kuvuga kubera ihohoterwa ntakorewe. N'abantu wenda bashobora kuba barabonye ikiganiro Cyubahiro ashobora kuba yarakoze, cyangwa post ashobora kuba yarapostinze, yaba kuri Twitter, yaba kuri WhatsApp, ku mbuga nkoranyambaga izo arizo zose, yari yahuye n'ihungabana, agahinda gakomeye cyane. Ibaze kugira ngo umuntu nkubite inyundo ahangaha, yagize amahane yafata muri ijisho, yafashe ahangaha, ariko n'undi ijisho. Ariko n'ubu uyu munsi uracyari kugura imiti kandi ikomeye. Yego, n'ubu ndacyagura imiti, simba kugura imiti mu kanya. Kandi ikomeye, ni ikibazo gikomeye cyane. Ihohoterwa ridasanzwe. Nk'ubu ngubu niba wavuga ngo umuntu ngo kwihora si byiza, umuntu yihoreye yaba akoze icyaha, si ko kwihora atari byiza. Kwihorera ntago ari byiza, ariko reka nkubwire, buriya Iyo hataba zino nzego zadufashije ngo zibyinjiremo, nari kuzihorera nanjye. Ariko dufite umutekano mu gihugu Ubu cyacu. turawufite hano i Kigali, dufite umutekano n'ahandi tugenda, za Gatsibo na he na Nyagatare, nta kibazo turajya duhura nacyo, na he hose, na za Musanze tujyayo na Gisenyi. Ariko Bugesera, Mwogo ni agace gakwiye kurimbuka, kameze nka Sodoma na Gomora. Kameze nka Sodoma na Gomora. Kubera ko namwe mubyibaze, wenda hari igihe tuvuga ibintu mukavuga ngo bari gushaka views, mukavuga ngo hari byinshi bari kubeshyamo. Wadashaka kumeneka amaso. Uwo munsi tujyayo, umugabo Impiri. Umugabo yari yatemye umugore n'umwana. Umunsi ukurikiyeho umugabo akubita Umugore yikubita umuhini umugabo. Ego, umunsi wa gatatu ukurikiyeho, umunsi wari wabanjirije uwo nguwo, umugore atema umugore n'umwana, ngo hari uwari watemye itungo, ubu arafunze. Yarafunze. Arafunze. Yego. Umunsi ukurikiye uwo nguwo twe twagiyeyo, umugore ni umugore ni Umunsi ukurikiyeho amukubita umuhini, baduhamagaye tuza twanagera no mu rugo. Tukiri mu nzira. Turi gutaha. Icyo gihe twe turi mu nzira, baratubwira ati se ko hano habaye ikibazo, mwaza turavuga ati turahava, ariko natwe twahuriye n'ikibazo nubwo tutabashije kuba cyagaragara cyane. Tugaruke mu bwicanyi. Ariko twahuriye n'ikibazo kandi gikomeye. Hafi rwose. None kugeza amagingo aya ngaya Ngo umwana we yishe se ngo ngo umwana we nawe yishe se. Hari n'undi musaza ejo bundi nk'uko yigeze gukora hariya nabwo i Bugesera, iyo umugabo umugore yakubise fer à béton mu mutwe. Nzi wibuka haciyeho nk'ukwezi n'igice. Bugesera, Bugesera, Bugesera. Bugesera, Bugesera. Hano Bugesera etonde, hari indi nkuru nabwo nakoze, nabwo iri kuri channel yanjye iriho, y'umwana ngo se yanze kumugura moto nshyashya ya 575, ngo amugurire ishaje arayanga, ahitamo kumutwikisha essence, amutwikira mu nzu. Inde watwitse undi? Umwana yitwitse se, yaramufasha amuboha, amaze kumuboha amushyira ku buriri, amumenaho esanse aratwika mu Bugesera. Iyo nkuru nayikoze kuri channel nayo. Yego. Se mu Bugesera ni mu gihugu? Mu Bugesera ariko njyewe nagerageje kuganira n'abantu baho, bambwira yuko ngo ahantu hose hari gutera imbere ngo ariko bigenda. Abo ngabo tubwiye n'urira n'Abanyabugesera, ntutubeshye, nari mpari. Ubuze haratembera kuruta Nyarutarama, kuruta mu Irebero, kuruta za Noruveje, kuruta za Gisozi, kuruta hano twicaye, kuruta hehe? Njyewe okay, twari turi kumwe bambwira ibyo bintu. Yarambwiye ati umujyi wose uri gutera imbere ngo urangwamo ibyo bintu. Reka, reka. Ubwo rero niba ari uko bimeze, bagomba kongera umutekano. Gutera imbere mu bwicanyi se bwo ni umujyi? Oya. Reka twe kuvuga byinshi, n'uretse nsanga mvugiye kuri hano kuri kamera ngo nigaragaze gutya wize, ngemba ndi mfite ibindi nkontorora, ariko ibintu mumenye ko bikabije kandi biteye inkeke. Dusoza, reka wenda tugire ikintu tuvuga yaba kuri Bugesera n'abantu babayo, tubagira inama, yaba izo nkozi z'ibibi, yaba bari bafite imigambi yo kuba bahemukira abandi, yaba muri make abatari mu mwanya mwiza wo kujyana n'ubuyobozi bwacu na leta yacu iba itubanira, ikaba yashaka gushyira igihugu ku murongo, wo ukaza uhungabanya umutekano, turakugira inama ibyo bintu ubireke. Ariko mubi urakoze cyane. Bugesera ufite ibyago byinshi cyane. Ejo bundi umukuru w'igihugu yaravuze rero, yari ari mu nama, sinzi inama rero niba ari inama y'urubyiruko, sinibuka neza, aravuga ati meya Bugesera ari atari hano, ati njyewe ushize nagiye Bugesera ndi kumwe n'abasirikare bamperekeje. Ubu ni perezida yabivugaga. Perezida rero Perezida abyivugira, ndabihamya njyewe n'umugabo kwihamya ko nabyiboneye live kuri Televiziyo Rwanda. Avuga ngo naciye Bugesera ngo mbona imihanda irimo ibintu byinshi by'imyanda, ngo mbwira abasirikare ngo bahagare ngo bayitore, ngo bahagarare ngo ducaho. Avuga ati meya Bugesera wisubireho. Urumva niba Ikibazo gikomeye cyane, n'umukuru w'igihugu arabibona. Niba bajya ku rwego rw'uko umukuru w'igihugu abamentioningaho kandi muri mu gihugu, ibyo bintu rwose ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Impamvu twicaye aha ngaha ni ukubanenga. Yaba reka tuve no kuri ibyo, wenda ibyo urwo rugomo ruri kuhakorerwa, mumenye neza ko muri mu gihugu. Eh? Icyo gihugu gifite umutekano. Mumenye neza ko muri mu gihugu, mumenye neza yuko hari ibyo muri Hari umurongo kigomba kugenderaho. Yego. Mumenye neza ko muri mu gihugu, ibyo bintu mubyihorere rwose. Yego, reka tubashime kandi na meya w'akarere ka Bugesera tukumentioninge, wisubireho nawe akarere kawe, ujye ukagenda imirenge yose, ugende umenye ibibazo birimo, kuko ntabwo biguhesha amanota meza imbere y'igihugu cyawe. Oya, njye nicaye hano mbabaye, mbibabwire, ndababaye, nubwo wenda ndi gukora ikiganiro meze nkaho wenda ndi kuganira bisanzwe, ariko ndababaye kuko barambabaje. Agahinda. Ntabwo iki kiganiro tugikoze wenda nuko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, ariko twarababajwe pe, twarababajwe, uzi. Twarahemukiwe. Twarahemukiwe. Uzi kuba wenda ugiye kuba ugiye gusolvinga ahantu habaye ikibazo, cyangwa kuba kuhaba kugira ngo ube watangaza inkuru yaho kugira ngo n'ubutaha bitongera kuba, ukahura n'ikibazo n'ubundi cyahabaye bagashaka kukwica. Ureka ko twabwiye n'umunyamakuru dukorana bukeye bwaho ngo ajye gukorera inkuru agatinya. Nawe yaratinye ko yabonye ukuntu twari twabaye. Aba ati ntabwo najya ahantu Aravuga ati aho hantu batanyicirayo. hameze gutyo ntabwo nahajya, kuko hari mu masaha nyuma ya saa 6 rwose, ubona ko Uvuga ati se, izuba riri kurenga. Niryo ryo kugeza saa 11 cyangwa saa 12 ndahava amahoro, ngo wagira ngo reka ne kujyayo. Urumva ikibazo, meya, akazi gasigaye ni akawe. Meya rwose turi kwitabaza, niba ni wenda n'umutekano mukeya ufite aho ngaho barawongera, kuko igihugu nicyo gikora umutekano. Nta kibazo. Igihugu gifite ingabo. Gifite ingabo. Urumva? Gifite abapolisi. Gifite kuba n'aho ngaho cyahongera umutekano ukomeye. N'Abanyarwanda bafite Ariko mwere kwitwaza ngo ni akarere kari gutera imbere cyane Nta ngo gutera imbere, nta. kugira ngo hakorerwemo ibyaha. Guterwa imbere ubwicanyi se, ibiyobyabwenge ni Bugesera, ibiki ni Bugesera. Ahantu mu karere k'u Rwanda mu minsi 3 haba hapfuye abantu batanu. Yego, iki ni ikibazo gikomeye cyane, mu minsi 3 hapfa abantu barenga batanu. Niba Ntabwo ari byo. dufite ubuyobozi bukomeye, dufite igipolisi, dufite umutekano, dufite abishyuza irondo, dufite ibyo byose. N'abaturage ubwabo nabo bacunga umutekano. Ese hano i Kigali hari umuntu uri kugira ikibazo gutya gusa ngo birangirire aho? Cyangwa mu zindi ntara ntitugende Musanze ijoro, tukagenda Gisenyi ijoro, tukagenda Gatsibo, tukagenda Nyagatare, tukagenda Kirehe, tukagenda he hose, twe twabona ikibazo na kimwe usibye Bugesera? Ibi twabivugaga turi gutabariza abaturage bo mu Bugesera. Kandi natwe twivuga ibyatubayeho, kuko twe turatanga ubuhamya, aho byaberewe harazwi. Hari ibimenyetso bifatika. Yego, twataginze RIB, turayandikira. Mujye kuri Twitter murebe. Duhamagara inzego zishinzwe umutekano waho, polisi turayihamagara tugira ngo dutangaze ibyatubayeho, ariko ntitwayibonye. Ariko RIB yo wenda dushobora kuba twarabigejejeyo. N'abayobozi b'ibanze baho b'ibanze barabizi yuko twahohotewe, twagiye gukora iyi nkuru. Dusoze rero. Reka tubashimire kandi twizere ko mugiye kubikemura, ababishinzwe ndetse n'abaturage nabo ubwabo babihererekanye rwose. Yaba iyi nkuru dukoze, wowe niba uri mu karere ka Bugesera, ndashaka yuko uyiha mugenzi wawe ku buryo n'uwo meya wanyu imugeraho. Rwose nibyo. Bajya bavuga ngo urubyiruko ngo tuvuga ibyo twiboneye. Ibi tuvuga ni ukuri kandi biteye Ni n'agahinda. ukuri kandi biteye n'agahinda, kubera ko igihamya kirahari, ibihanga birahari, natwe ibyo tuvuga rwose tubihagazeho 100%. Twahuye n'ikibazo kandi turababaye. Meya w'akarere ka Bugesera, icyo tukwisabira ni uko umutekano wawongera, kandi ikindi gikurikiyeho n'abaturage mukabagana rwose, mukabaganiza, kuko basa nk'aho bafite ihungabana, kubera ko ntabwo wabyumva yuko mu mudugudu umwe hashobora gupfamo abantu batanu mu cyumweru kimwe, ukambwira yuko uhatuye we atahura n'ikibazo cy'ihungabana kandi aricyo ushinzwe. Reka tubashimire. Reka tubashimire. Turahura n'ubundi mu biganiro n'ubundi bisanzwe cyangwa mu makuru atandukanye tugenda n'ubundi tubagezaho atandukanye mu gihugu, yaba iburengerazuba, iburasira bwaryo, amajyepfo, amajyaruguru, hose tuba duhari. Kandi ikindi nanone mbibutse ko ndi mubi n'ubundi ubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Iyo ubonye inkuru uba ugomba kumpamagara nkaza nkayikora ku buryo bwihuse kugira ngo igihugu cyose kibe cyayimenya, yaba inkuru nziza cyangwa inkuru itari nziza, yose uba ugomba kuyingezaho. Dukomeze kubana mu biganiro bigiye bitandukanye.